Njye numvaga bavuga ko gutanga bishimisha kurusha guhabwa, ko ibiganza byakira ari ibirambuye atari ibihora bifunze, kubona kwizera ari mu byishimo by'ibiganiro bye na Kabanyana byaranshimishije, ko nanjye nagize uruhare muri ibyo byishimo. Nubwo uwo munsi wanjye wari wabaye mubi impande zawo zose, byibura uko kumwenyura kwabo bombi kongereye icyizere muri njye. Ikawa yari ishize gusa nari nkeneye indi, kuko kuyikenera kwari uguhagurutsa Kabanyana iruhande rwa kwizera, kandi ni njye wari watumye ahaguma. Kwizera yari ameze nka musaza wanjye, kuko twari turi gusangira iby'abagize umuryango, ibyiza n'ibibi twabinyuranagamo, akumva amarangamutima yanjye igihe mbabaye. Ibyo yari arizi kubikora kuva ku munsi wa mbere amenya ko mama ari isheje. Kwizera yari yabayeho ubuzima bwo guhora ashaka icyo yanyitura, akangirira ineza nk'uko data Dr. Inshuti yari yarabimukoreye. Ibyo byatumye ambera inshuti nziza muri ubu buzima. Kwizera na Kabanyana bari bamaze iminsi baziranye, ariko na mwanya na muto bari barabonye wo kuganira. Wari umwanya mwiza kuri bo wo kuganira ibyo batari baravuze mu minsi yose yari ishize. Nabonye amagambo yabo atagena igihe ndatahira bifuzaga gutandukana. Nanditse ubutumwa bugufi mbwoherereza Kwizera, ariko ntiyabubona. Nakoresheje undi mutwe wo kumubipa kugira ngo byibura arebe kuri telefoni. Namaze kubikora abona ni njye umushaka, arahindukira arandeba. Ubwo yarandebye yahise yakira ubutumwa bwanjye nari nanditse ko igihe cyo gutaha cyageze. Yaramwenyuye ansubiza ko nta kibazo naza gutaha. Kabanyana na Kwizera bari bishimye cyane, umwanya wo kuganira kwabo wabaye umwanya wo gutinyuka. Ubwo nari mpagurutse ngiye gusanganira ba Kwizera, narebye aho abo bakozi bo muri iyo cafe restora inshuti barara, mbona umwana umeze nk'aho abyutse ari gushakisha uwamufasha. Twari turi ku kigero kimwe, ariko afite ubutesi bwinshi cyane, yewe n'uburebure bwe bwari bumwe. Naramwegereye andebana amatsiko yibaza undi we. We yakekaga ko ari nko kurota, kuko nibwo yari avuye mu buriri. Yagize ubwoba bwo kumbona, wagira ngo ntiyari amenyereye abantu. Namugeze iruhande ndambura ikiganza musuhuza, mubwira ko nitwa Bwiza. We yarandebye araceceka, ahubwo avuze induru ahamagara cyane agira ati Kabanyana. Naramusetse kuko nari mbonye umuhungu w'umunyabwoba. Mu kanya gato Kabanyana yari atugezeho, yaje atarwambaye abona amagararanye n'uwo mwana. Nubwo yari yanze kumbwira izina rye, nahise ndimenya. Kabanyana yamubajije n'amatsiko menshi agira ati Ganza ubaye iki? Ganza yahise amwenyura aramuhobera, kuko niwe yari amenyereye. Kabanyana yarandebye nzamuri no kumwereka ko nta kibi nakoze. Kwizera nawe yari ari gutera intambwe adusatira. Kabanyana yaciye bugufi abwira uwo mwana ko tutari abana babi, ko nta kibazo cyacu. Amubwira ko turi n'abakiriya babo. Kwizera yaje ambaza ikibaye, Kabanyana amubwira ko ari umwana wari nyikanze. Sinakundaga kubana n'abana, ku buryo kubona umwana nk'uw'umutesi byansekeje. Kabanyana yatubwiye ko Ganza ari umwana wa nyirabuja. Kwizera yahise atebya amusubiza ko bigaragara, kuko itoto riri kumutemba mu maso. Wari umwanya wo gusezera no gushimira, ndetse no kwishyura. Mbere y'uko twishyura, nasabye Kabanyana ko yadukorera ikawa yo kwitwaza. Nibutse ko hari umuntu twasize mu rugo, nawe ukwiye ibyiza nk'uko natwe twari tubikwiriye. Kabanyana yadukoreye ikawa ntiyakoreye akora eshatu. Yadupfunyikiye n'izo turagenda tunywera mu nzira. Amaso yanjye yari ari kureba uwo mwana w'urungano rwanjye
gusana mureba akagira ubwo sinzi icyo yarari gutinya twasezeyeho nuko turagenda twamaze kurenga marembo y'iyo cafe restora inshuti kwizera abankubisa agapfunsi ko mu mutwe namubajije icyamoye ambwira ko ari kunshimira kuko namumaze ubwo yari ari kumwenyura anyuzwe n'ibiganiro yagiranye na Kabanyana yambwiye ko burya yari ari gutinyira ubusa ko Kabanyana ari indengabaganizi agira igiparu biryoshye cyane twagiye inzira yose ndi kumuserereza nuko abonye murembeje nawe atangira kunserereza ambwira ko yabonye ndi kureba ganza nk'aho namukunze nahise mbihakanira kure nibaza ukuntu umuntu w'imyaka itandatu yakunda biranyobera numvaga ibyo ari iby'abantu bakuru cyane kwizera yagaruye kwizera muri njye umwanya narindi kumwe nawe wose nabaye nk'uwibagiwe ibyago byose by'umuryango wanjye nubwo nari nzi ko ngiye gutaha narindi kumva ko nasubira inyuma nkasubira muri uwo munezero nkahunga uwo mubabaro wari uri mu rugo nari meze nk'uri gusiganwa n'ibiri kunyerukamo twageze kwa kwizera nsanga sinari uwo kuhatinda nagombaga kwihuta nk'uko nari nabisezeraniye nyogokuru nashatse kugenda mbonye kuri wa mukobwa nuko mbaza kwizera izina rye kwizera yambwiye ko yitwa Moneza nuko nigira icyumba ngiye gukomanga nsanga kirafunguye ninjiye nitonze ndebye ku buriri Moneza ndamubura nahamagaye kwizera amubwira ko Moneza ntari kumubona kwizera yaje yiruka ageze mu cyumba asanga ibyo mubwira nibyo twazengurutse inzu yose turamushakisha turamubura tujya hanze naho turamushakisha turamubura kwizera yataye umutwe kuko igihe cyose yari amaze muri iyo nzu nibwo yari asohotse n'ahantu namwe kwizera yari ari gukeka ko Moneza yaba yagiye yatangiye kwiheba yibaza irengero ry'uwo mukobwa uhorana kwiheba sinari gusiga kwizera ari muri urwo rungabangabo namufashije gushakisha gusa ipariseri yose turayizenguruka turaheba natangiye kumwihanganisha mubwira ko ubwo Moneza yaba yabonye abamubangamira agahitamo kwigendera kwizera yambwiye ko Moneza adafite yajya kandi ko na narimwe yigeze amubwira nabi ku buryo Moneza yabona ko abangamiwe ikibazo cya Moneza cyari kimwe nuko atabashaga kuvuga inimba ihora ku mutima we kandi uwamurebaga mu maso wese yahitaga abona iyo nimba bitamusabye guhengereza kwizera yarababaye mbona agize agahinda ko kubura umuntu yariyemeje kuzamufasha nubwo kwizera yari yarakuriye mu gahinda yagiraga ubumuntu butangaje ineza yari yaragiriwe na data Dr. Nshuti yari yarayizirikanye yari yiyemeje kuyigirira abandi azahura nabo bakeneye iyo neza ntiyabaye nka ba bandi bakira bakibagirwa gukinga cyangwa ba bandi cyangwa ba bandi uvura ijisho bakarigukanurira yagiraga umutima uciye bugufi yari yariyemeje gusakaza ineza mu bantu bose namusabye kwihangana akakira ko Moneza atagihari namubwiye ko ibisekuru bitazigira bimucira urubanza kuko yari yarakoze uko ashoboye nta butumwa na buke Moneza yari yasize nta n'ijambo yari yavuze ibyo byose byari ibanga riguye kubisobanura kwizera yarebye ku saha abona ni saa 12 zari zageze sinari nkiri kwibuka ko ngomba gutaha niwe wanyibuye ambwira ko amasaha yo kuba ndi mu rugo yageze narebye ku saha ndikanga gusa umutima nta rubanza wanshiriye kuko nari ndi gufasha inshuti ubwo twageze hanze numvise nshaka kujya ku musarani nagiye nihuta mfunguye urugi rwo ku musarani mbona Moneza yicaye mu nguni y'umusarani
yarari gutitira afite ubwoba bwinshi sinzi igihe yaramaze gusa hari icyo yarari gutinya nagiye kubuza induru ngo mpamagare Kwizera mbona Muneza yambaye ubusa imyenda ye iri ku ruhande namwegereye ntuje mu ikiganza ndamuhagurutsa yarari kuninya gusa ambonaho nk'ubuhungiro namwambitse ikanzu ye ikanzu yaherukaga amazi kera namaze kumwambika nuko aramubira araturika ararira nari umwana muto ariko umutima wanjye wuzuzwagamo amaganya y'abantu benshi niba data ari Dr. Nshuti yari yaramaye kuturemangingo twe two gutega amatwi no no kuganirizwa n'abantu bihebye kuko nawe niko yabigenzaga akiri umukozi wo ku bitaro bya data irakize nafashe Muneza musohora mu musarani mwishura ijambo yari yambwiye kare ambwira ko atari wenyine Kwizera yarahagaze yakiriye ko byarangiye Muneza yagiye yumvise ibirenge byacu bimusatira yumva si by'umuntu umwe ahindukiye abona ni njye na Muneza yaratunguwe agwa mu kantu nabonye ko afite amatsiko amubwira ko Muneza amusanze mu musarani yicaye mu nguni ari gutitira yigunze Kwizera yaramwitegereje agira agahinda kenshi ntiyari azi uko yamfasha kuko ntiyari azi ikibazo cye njye na Muneza twateye intambwe tugana mu nzu namugejeje mu cyumba nuko ajya ku buriri nafashe umwanya ndamwitegereza mu mutima nkibaza icyamunze umutima w'uwo mukobwa kikagera no ku bwiza bwe akibagirwa kwitaho akaba ari mu isi y'icuraburindi nifuje ko nagira amaso nk'ay'ibisekuru byacu bitakiri muri iyi si nuko ngahinguranye igituza cye nkareba ibiri mu mutima we Kwizera yinjiye mu cyumba yitonze mbona zinze amarira mu maso Muneza yari yibutse umutwe adashaka kugira uwo barebana inshuro ebyiri zose nari maze kumubona zari zihagije ngo nemeze ko nawe afite uburwayi bwo mu mutwe buvanze no kwiheba no kubura icyizere cy'ejo hazaza nateye intambwe ngiye gusohoka mu cyumba Muneza mfata yarashaka ko ngumu iruhande rwe narahindukiye imubwira ko ngiye kumuzanira ibyo twari twamuguriye abanza gushidikanya nk'aho atanyizeye Kwizera bibonye aba ari usohoka ansaba kuba nicaye akajya kuzana iyo kawa igihe nticyari gihagaze cyari kiri kugenda kiri kwihuta nicaye iruhande rwa Muneza nawe ari gusoma ikawa yari ari kumva uburyohe bwayo telefone yanjye yarasonnye ndebye mbona ni nyogokuru ndebye ku saha mbona ni saa moya zibiri n'iminota irindwi nitabye ndi gusaba imbabazi mubwira ko nagize inshuti ifite ikibazo ibyo nyogokuru ntiyari kubyumva yambajije ibisubizo naba mfite nk'umwana w'imyaka itandatu ndabibura Muneza yabonye ko mpindutse ku maso ko nyenewe cyane nabwiye nyogokuru ko nari kure y'umurugo musezeranye ko mu kanya gato ndabamugezeho yambujije kumuhangayikisha kuko ibyo ari biri kuvuna umutima we ari byinshi yahise akupa telefone numva umujinya mu gusezera kwe nafashe akaboko ka Muneza musezeranya ko nzagaruka kumureba yaranyitegereje yemera akoresheje umutwe nabanje kumuhobera nuko ndasohoka nanyuze kuri Kwizera nihuta Kwizera yaje ankurikiye anshimira kuri uwo munsi wose kuko nari namushimishije nanjye naramushimiye ko yambaye hafi akaba yamfashije kugaruka ibuntu twagiye ari kunyihanganisha ambwira ko nari njyenyine ndetse anyizeza ubufasha igihe cyose nzaba mbukeneye nageze aho ngomba gutegera moto nari nkeneye kwihuta sinari nshaka ko nyogokuru yongera kumpamagara
nasabye kwizera ko mu byo akora agomba kugerageza kuvugana na Kabanyana, nuko arabinyemerera anyifuriza ijoro ryiza nanjye ndarimwifuriza. Umumotari yaransimbuye musaba kunyaruka kuko nari ndi gusiganwa n'amasaha. Mu mwanya muto nageze mu rugo ubwo nari ndi kwinjira ku marembo y'iwacu, numvise umutima wanjye wongeye kwijima. Gusa nta mahitamo nari mfite, nagombaga guhangana n'ibyo byose binyugarije. Ayo nari ndi kwigira yose nari imfura yo mu rugo, abari abarwayi bari ababyeyi banjye, sinari kubatererana habe na gato. Nubwo byari bindemereye nk'umwana w'imyaka itandatu, uwo ni we wari umusaraba ngomba guheka. Abemera ibyo kwizera kwazanywe na ba Rugigana bavuga ko umuremyi ataguha umutwaro utabasha kwikorera. Iyaba uko ari ukuri, yari kubona ko ibitugu byanjye bitabasha kwihanganira uburwayi bwo mu mutwe bw'ababyeyi banjye. Nsanga nyogokuru na dokiteri Twagira bahagaze hanze bataye umutwe kubera njyewe, nkibakubita amaso n'abasabye imbabazi. Nyogokuru arantonganya cyane, yarankomerekeje kuko yambwiye ko ibyo ndi kubyikora kubera ko ababyeyi banjye barwaye. Yambajije niba mama na data irakiza bakiri bazima, narajyaga mbasuzugura. Iyo uri guhamwa n'icyaha ubwisobanuro bwawe buburizwamo. Natse imbabazi nyogokuru ndetse mubwira ko nazongera kumuhangayikisha. Yari afite umujinya mwinshi ku buryo atateze amatwi ibyo gusaba imbabazi kwanjye, ahubwo yinjira mu nzu yihuta. Dokiteri Twagira ni we wasigaye anyumva. Hari ubwo igisobanura uwo ubuzima bwawe atari cyo abandi babo, nta muntu n'umwe wakumenya kurusha uko wowe wiyizi. Uko waba mukuru kose ukaba inararibonye, ukaba warariye ingoma nyinshi, ntiwabasha guhinguranya ngo usobanukirwe umuntu umuheze umumenye nk'uko yiyizi. Ibyo uzi n'ibyo utazi, ukuri n'ibinyoma mu buzima bwawe, nawe ubikurusha ibindi abandi babona n'ibyo baba washatse ko babona. Niba hari igikoresho umuremyi yakoresheje ari mu muntu cyakwitwa ibanga, kuko umuntu ari mu ibanga risobanurwa n'umunsi wo gupfa kwe, ubwo nta bushobozi aba afite bwo guhangana n'ibivugwaho bibi cyangwa ngo areme ibyiza byo kumuvugwaho. Niyumvaga nk'umuntu mukuru, kuko iyo niyumva nk'umwana sinari kubasha kwikorera imitwaro yo mu buzima bwari buri kunyikoreza. Urugamba twari turi kurwana nk'umuryango rwari rudusaba kuba abanyembaraga tugashyira hamwe, buri umwe akarinda umutima wa mugenzi we, kuko ibihe byari biri kuguguna ibyishimo byacu byose. Ibyiza twari dufite nk'umuryango nta giciro byari bifite imbere y'ubuzima bwo mu mutwe butari bumeze neza. Uwari kuza akamitishamo gutwara amafaranga yose ya data irakiza, agatwara inzu y'igitangaza twabagamo, ababyeyi bakaba nk'uko bari bameze, nari kwemera ndetse nkamwongerera n'ibindi byose yari kwifuza. Ariko amagara ntagurwa amagana, kandi amagana ariyo atera amagara kuba mazima. Nubwo hanze hari umwijima kubera ijoro, mu nzu yacu hari umwijima usumba indi myijima yose nari narabonesheje amaso yanjye. Imitima izingiyemo kwiheba niyo yari yicaye imbere y'ameza twafatiragaho ifunguro. Nyogokuru yari yaratwigishije ko isaha yo kurya n'isaha yo kuryama ariyo masaha meza y'ubuzima tugomba kuyaha agaciro kenshi, kuko ari yo atuma tugira ubuzima buzira ubuze. Ibyo byari byahindutse kuko uko twatamiraga ariko twitsaga imitima. Buri wese yibazaga ikiguzi twaha ubuzima, ariko bukaturekera amahoro akakibura. Imitima yacu yari iri guterera hamwe kuko yose yateraga agahinda n'ishavu. Ibyo kurya ntitwabitayemo amarira, twabitayemo agahinda.
Inzara n'inyota twari dufite ntibyari kumarwa n'ibinyura mu mihogo bigana mu gifu. Ibiri mu isi byose bigira agaciro iyo dufite ubuzima bwiza. Iyo amarangamutima yacu yahungabanye nibwo tubona ibyo twavukiye, tukabona n'ibyaturengera. Mu majoro yose yari yarabayeho mu rugo rwacu, iryo joro niryo joro ribi risa umukara. Ijoro risumba iryo mu gicuku nari mbonyeho, ijoro ry'imperuka rivugwa mu bitabo byo kwizera. Nubwo ari uko byari bimeze, twabashije kubumbura iminwa yacu twifurizanya kuramuka. Dr. Twagira yagiye kuryama, mukuru wa mama na nyogokuru nabo bajya kuryama mu cyumba kimwe. Nanjye nerekeza mu cyumba cyanjye, nkigifungura mbona ifoto ya Dr. Nshuti ku buriri bwanjye. Naricaye ndayifata, nuko ndayitegereza. Ubwo nari ndi kuyireba, nabonye ko ari we gisubizo cy'ibibazo bitwugarije. Ariko yari ari muri gereza, ntacyo nari mfite nakora kugira ngo asohoke muri gereza. Sinari kubikora kuko nari nizeye ko ari data, ahubwo nari kubikora ko ari umuvuzi nizeye. Neguye telefone muri iryo joro, nandikira avoka amusaba gahunda y'ejo kugira ngo ndebe niba yamfasha kuvana Dr. Nshuti muri gereza, wari usigaje imyaka ine y'igifungo. Ubuzima bugira inkuru, n'inkuru zigira ubuzima. Ayo ni amagambo Dr. Nshuti yanditse mu nkuru y'urukundo rwe na mama. Nibajije ku nkuru yanjye y'ubuzima imbere urusobe, nibaza ku buzima buri muri iyo nkuru nabwo buranyobera. Nari nararezwe na Dr. Irakiza, ntiyizeraga inyigisho zazanywe na ba Rugigana. Kenshi mu biganiro twaganiraga nk'imfura na se, yambwiraga ko ishingiro ryo kubaho ari ukuzirikana ibisekuru byacu ndetse nk'agaciro umuco wo kwizera kwacu. Ibyo byose nibyari biri kuramira ibyifuzo byanjye ngo bimpereze icyo nkeneye. Ubundi kwizera ni iki mu gihe aho twizera tubatakambira amaso agahera mu kirere dutegereje igisubizo, kandi ubuzima bwo budatuje buri kutugabaho ibitero by'ibibazo? Nafashe ifoto ya Dr. Nshuti nyimanikaho nyireba, nuko nicara mu buriri rwagati mvuga bisekuru byose uko nari narabibwiwe na data Irakiza. Nabyatse imbaraga z'uko ubumenyi bwari buri mu ruhanga rwa Dr. Nshuti wari uri kuri iyo foto nari nerekejeho imboni z'amaso yanjye yombi, bwavamo bukaza mu ruhanga bwanjye. Kwizera ni nko gusara ushakisha ibyo ushaka ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Iyo kwizera kwakuyobeye, ibyo by'abandi bose babona ko bidashoboka, wowe uba uri kubihamya. Nubwo imbaga nyamwinshi yabikwita umusazi, wowe uba uhagarara mu ruhame ugahamya ibyo wizeye n'umutima wawe wose, ahubwo abagutunga intoki bakubwira ko utari mu kuri ukababona nk'abanzi bawe. Ni ingenzi bisekuru ngo byimure ubwo bumenyi buze muri njye biranga. Niyambaza Umuremyi bavuga ko afite ububasha bwo gukora ibintu byose igihe cyose bamwizeye, yewe na wa mwana we yaduhaye isezerano atubwira ko igihe cyose utazigera ukwizera kungana nk'akabuto kisa na putabonesha amaso utabanje kwitegereza, ngo tuzabwira umusozi uri imbere yacu ukatwumvira. Twakenera ko uba ikibaya bikaba, twakenera ko ubisambo bikaba. Uko kwizera numvishe ariko kuzuye imitima yacu, nungikiranya amagambo nsaba uwo Muremyi gukoza ikiganza kuri njye akamubwo bumenyi bwari mu ruhanga rwa Dr. Nshuti. Narahumirije nk'uko nabonaga abakristo babigenza, ntegereza ko ubumenyi bwuzura ubwonko bwanjye, nuko nkajya kwivurira ababyeyi ndaheba. Nakoze ku gituza nibaza igipimo ndabipimiraho ko kwizera kwanjye guhagije kugira ngo ibyo ndi kwingingira uwo Muremyi bibe, sinabona icyo gipimo. Nacitse intege numva kwizera nabyo biramayobera atasobanukirwa n'ubwenge bw'abantu. Gusa byagizwe intwaro yo guheza mu butata, aho bahira barangamiye imbaraga z'abandi mu gihe nabo bafite byose ngo bagerageze bahindure imibereho y'ubuzima bwabo.
Ijoro ntiryari kuba rigufi na gato, kuko nubwo twari mu nzu roho zacu zari ziri hirya no hino. Buri wese yari ari kugeza roho ye ahashoboye, agerageza gushakisha icyaba igisubizo cy'abarwayi babiri bari mu rugo. Sinari nizeye ubuvuzi kuko bwari bwarananiwe mama. Sinzi niba ari abavuzi bo ku bitaro bya Data Irakiza batari bafite ubushobozi bwo kwita ku barwayi. Nabaga ntangiye kubashidikanyaho, nkibuka ko Data Irakiza yategeye indege n'abavuzi bari bavuye i Bwotamasimbi, ariko nabo bakananirwa. Umuti w'uburwayi bwa mama wari kubuhuhi kw'ab'umuryango wari wiringiye bose bari barananiwe. Nubwo imitima yacu yabihakanaga, twese twibazaga ibanga Dr. Inshuti yakoresheje ubwo yavuraga mama akagaruka ibuntu. Gusa kuko hari urwango rwari ruri guhinduka inzigo hagati y'imiryango wacu n'uwa Dr. Inshuti, byari bigoye ko imitima yacu ibyemera. Nyuma y'igihe kitari gito, igihe cyari kigeze nk'umuryango kugira ngo turebe ibifitiye inyungu umuryango wacu, urwo rwango ntacyo rwari ruri kutwungura uretse kubura ubuzima bw'abo dukunda no kwangirika mu marangamutima yacu. Twese twari indembe nubwo twihagararagaho. Muri iryo joro nigaraguye mu buriri nsaba umwami w'ijoro ibitutsi ko yaza akaba nyibye byibura umwanya muto nkahunga intekerezo zari ziri muri njye. Ibitotsi yangezeho abonye ingano y'intimba mfite, agira ubwoba bw'uko nawe iyo ntimba yamusanga mu bwami bwe akamubuza amahoro. Namusabye ko yantwara, ariko Bitotsi yakubise agatwenge ambwira ko atanyemerera ko ngera mu bwami bwe, kuko nari ndi kwanduza abandi bari muri ubwo bwami bw'uburwayi bw'agahinda nari mfite ku mutima wanjye. Bitotsi yambwiye ko azaza kundiba ubutaha, na uwo munsi andekeye uburiri nabwo bunyeni. Nakomeje kumwinginga ndigaragura, ariko biranga bibi by'ubusa. Bitotsi yarigendeye agenda atanjyanye, ansiga rwagati mu ijoro nagerageza guhumiriza nkabona umwijima, ariko singoheke. Ibyiza byose byari byaniriranye ku buryo n'ibitotsi byanyanze. Numvaga amajwi y'injiriri zari zataramye, zimwe ziri gutera izindi ziri kwikiriza, zari ziri gusingiza ijoro. Nkumva nasohoka mu nzu nkafata imwe ku yindi, nkazinigagura nkazigenza uko agahinda kari kari kungenza. Ibyiza ubona byaba bibi ubirebeye mu nguni y'ububi bwabyo. Amasaha y'ijoro yari ari kugenda buhoro kurusha akanyamasyo. Nta bubasha nari mfite bwo kugira ngo nyasunike yihute mbone bukeye nubwebe ikiryo joro urira cyane. Nakubise iruhande rwanjye nubwo hari hari umwijima, nabonye agahinda kari karambuye ibiganza ngo kanyipfumbatire. Kambwiye ko kambiki ubushyuhe bwantera kugohika muri iryo joro. Agahinda kari kari kumwenyura mbona kankunze kadashaka kunsiga njyenyine. Neguye umutwe nuko ndicara, menya ko ari umwanya mwiza wo kuganira n'agahinda kari kaje kansanga. Nakabajije icyo kamora ku buryo kanyuzura mu mutima, amaraso akabura umwanya muri njye. Agahinda kansubije kisekera, kambwira ko ubwo kari kari mu nzira gasiganwa no gushaka aho kakwihisha, kambonye ndi gucaracara ndi kukirukaho, nuko kanga kunsiga gahitamo kuza guturana nanjye. Nashatse igihe naba narirutse nshaka agahinda sinakimenya. Kakomeje kamara amatsiko, kambwira kubwo nari nanze kunyurwa n'ubuzima bwiza nari ndimo. Nkatangira gushidikanya ko nari we, nkiruka imisozi nkamanuka indi ndi gushakisha umubyeyi wanjye. Nta kindi nari ndi gushaka uretse agahinda. Nasanze ari njye nyirabayazana, ari njye wikururiye ako gahinda kose. Narebye aho agahinda karyamye, narambuye ibiganza ngo musangi, nuko mubaza impamvu ataje wenyine, akazana n'abarumuna be ari bo Shavu na Buribwe. Gahinda yaranyitegereje ansubiza ko ari umuryango bigoye ko basigana, kuko bose bakunda kwiturira mu mitima y'abantu.
nabajije gahinda icyo nakora kugira ngo ndeke amahoro nibereho ubuzima bwanjye uko nari mbayeho. Gahinda yakubise igitwenge akubita icyo biturumenesha ansubiza ko igihe nari nabonye icyanzinduye azagumira iruhande rwanjye. Naramwinginze mubwira ko amatsiko yanjye yose ndayafasha hasi sinzongere gushakisha inkomoko yanjye. Yanga ambwira ko amazi yarenze inkombe kandi nawe n'abarumuna be bishimiye kuba wundi bazagoma kumerekeza kugeza mbonye igisubizo cyanzinduye. Ubwo nabahamagaraga ngo baze bansange, nagize umujinya mwinshi nuko nsimbukira gahinda ngafata mu gikanu ngakubita inshyi nyinshi ari nako mvuze induru nyinshi nsakuza nkirukana mu buzima bwanjye. Nari nshaka kuganira nkagaheza umwuka sinzongere kuba iruhande rwanjye. Nari nshaka kukaniga nkagaheza umwuka ntikazongere kuba iruhande rwanjye. Muri icyo gicuku kinihira nyogokuru na mukuru wa mama baje biruka basunika urugi rw'icyumba cyanjye, nuko baramfata barampubira barankomeza. Nasabaga kundeka nkarwana n'agahinda nkakereka ko narakagufuka k'imvugo ari imwe. Amarira yari yose ibikomere byuzuye intoki kuko ubwo nari ndi kurwana n'agahinda nakubitaga urukuta nzi ko ari agahinda. Ubwoba bwo kwiheba bwari bwuzuye muri njye, numva mfite imbaraga nyinshi zatuma mpangana n'agahinda ntikazongere kuntera mu buzima bwanjye. Agaciro ko kubaho nako nari ndi kubona kuko impande zose nari nugarijwe. Aho nashakiraga ubuhungiro niho agahinda kari kashumitse. Igihe byabaga bikomeye mu rugo nta byishimo, inzira nafataga yari imwe, yari inzira igana kwa nyogokuru. Uwo nyogokuru nawe yari ari kuri urwo rugamba ari kurwana n'umutima ashaka ubuhungiro bw'icyo cyorezo cy'agahinda cyari cyateye mu rugo rwacu. Ijwi ryanjye ryari riri hejuru ndi kubasaba ngo bandike mbabere intwari mbarwanirire urwo rugamba niba bo barutinye. Nuko mbicira agahinda ntikazongere kubaho mu buzima bwacu. Sinari ndi kumva ko navuye amaraso ku ntoki zanjye. Nari nkeneye gukomeza urwo rugamba kugeza agahinda gakuyemo umwuka. Nyogokuru yongoreye mu gutwi kwanjye ambwira ati turi kumwe kuzukuru kanjye. Mukuru wa mama yari ari kubireba byose agahinda kuzura mu maso ye no mu mutima we. Yaciye bugufi afatanya na nyogokuru kunuzisha. Ubwo yari ari kureba ku rukuta aho nari ndi gukubita yagaruye amaso abonaho namanitse ifoto ya Dr. Nshuti. Akiyibona yakoze ku rutugu rwa nyogokuru aramubwira ati dore Dr. Nshuti. Nyogokuru nawe yarebye iyo foto nuko mukuru wa mama ambazaho nayikuye n'ikiniga cyinshi. Umutima utera wenda kunyura mu kanwa namubwiye ko ari mama wayishushanyije. Yambajije igihe yayishushanyirije mubwira ko yabikoze mbere y'uko yongera kurwara ko hatari hashira igihe kinini ayishushanyije. Yagize amatsiko menshi ashaka kumbaza ibibazo byinshi ariko nyogokuru aramubuza amubwira ko amasaha turimo ari ayo kuryama atari ayo kumata ibibazo. Nyogokuru yasabye uwo mukuru wa mama ko yajya kuryama nuko nawe agasigarana nanjye. Nubwo yari mukuru wa mama yari umwana mu maso ya nyogokuru, yarabyubashye gusa agenda afite amatsiko yo kumenya iby'iyo foto. Nyogokuru yarandyamishije ashaka umwenda umwe wanjye awukoramo agatambaro nuko azirika izo ntoki zanjye. Nyogokuru yandyamye iruhande nuko arampfumbata atangira kundirimbira indirimbo z'ibihozo. Yari afite ijwi ryiza nubwo yari ashaje. Ibitutsi wari wantereranye ambwira ko atanjyana mu bwami bwe kubera agahinda nari mfite, yaje aje kumva izo ndirimbo nziza. Nawe yitabira igitaramo nyogokuru yari yankoreye kugira ngo nsinzire. Ibitutsi yagiriye mu nyogokuru arinda ijwi rye gusarara
aremera injyana mu bwami bwe. Ijwi rya nyogokuru naryumvishe riri kurengera kure kugeza ubwo nasinziriye. Umunsi w'ibyago aba ari muremure, ariko uwo munsi wabaye muremure kurushaho. Hari ubwo wabaza icyabaye kugira ngo isegonda rimwe rivemo umunota umwe, kugira ngo umunota umwe umare isaha. Umunsi nk'uwo uvana umutima n'izindi ngingo zose z'ubuzima. Nubwo iryo joro ryari ijoro ryaho nari nasuwe n'agahinda, icyiza cy'igihe ni uko kidahagarara. Nubwo cyatinda kigeraho kikagira. Inyoni zasimbuye injereri mu matwi yanjye, nkangurwa n'urusaku rwazo, nibajije uko bukeye biranyobera. Iyo ubuzima buri mu mazi abira, ibyiza n'ibitinda bisimburwa n'ibibi ukibikeneye. Ubwo nari nabuze ibitotsi, nari ndi kwinginga umunsi ngo unyaruke, nuko mbona igitondo. Ibitotsi bimaze kuza ninginga ngo nijoro ngo rigagume nkomeze nisinzirire. Gusa byose ntibyanyumviye kuko ntibyari mu bubasha bwanjye. Ibyo kurya bya mu gitondo byari byateguwe, nyogokuru yari ari kugaburira Dr. Twagira na mukuru wa mama nabo bari kugaburira Data Irakiza. Nasohotse mu cyumba mera nkureba ko mama amerewe, yari ari kurya yishimiye ibiryo ateruye buhinja mu biganza bye. Nyogokuru yari ari kumutamika kumwe babigenza iyo bagaburira abana batoya. Nyogokuru yarandebye nuko ansaba kumwigira. Naramwegereye mugeze iruhande ambaza uko merewe. Nabanje kwinginga mubwira ko umeze neza cyane. Yarebye ku kaboko kanjye k'iburyo, nanjye mpindukije igikanu nkabonye ndikanga. Nakuye agatambaro yari yaziritse nongorwa no kubona udusebe ku ntoki. Ako kanya nahise numva uburibwe bwinshi. Mama akibona ko mfite udusebe, ubwoba bwatigishije uburwayi bwe, yibuka ko ndi umwana we. Amarangamutima y'ikibyeyi yamukoze ku bwonko, yanciriye amaringa ansaba ko mwegera. Naramwegereye mwereka ikiganza, mama yamfashe ikiganza nuko atangira guhuha yirukana uburibwe ku ntoki zanjye. Nubwo atari ari kuvuga gusa, yari afite amatsiko yo kumenya icyo nabaye. Nanjye sinari nkizi, nyogokuru niwe wari ukizi. Nyogokuru yatse umuti Twagira nuko anyomora utwo dusebe twari turi ku kiganza cyanjye. Nari ndi kumva nakomeza kugira udusebe kugira mama tubone akomeze kungirira impuhwe, ariko uburibwe nabwo bwari bwinshi. Nari nkeneye no kumenya uko Data Irakiza ameze. Nerekeje mu cyumba arimo mbona we yananiwe kurya, bari bari kumuhendahenda nabwo yanze. Akinkubita amaso yahise amwenyura araseka cyane. Dr. Twagira na mukuru wa mama bibaza ikibaye. Data Irakiza yarasetse arongera araseka kugeza ubwo amarira yatangiye kuza. Nakomeje guhagarara nawe akomeza aseka. Mukuru wa mama yahagurutse ku ntebe yari yicaye, nuko araza ankura mu muryango. Njye nawe twahagaze mu muryango dutegereza kumva icyo Data Irakiza agiye gukora. Yahise aceceka mukuru wa mama arongera agarura mu muryango. Data Irakiza arongera araseka cyane. Negereye Dr. Twagira, uko mwegera Data Irakiza akankurikiza amaso ye. Nasi ibyo kurya Dr. Twagira nuko ntangira kugaburira Data, arekeraho guseka atangira kurya. Ibintu byose nabikoraga nk'uko Dr. Inshuti yabigenzaga. Yageragezaga buri kimwe kugira ngo arebe uko yakwita ku barwayi. Data yarariye mukuru wa mama ari kunyitegereza kugeza ubwo ibyo biryo bari bazanye byashize. Bagiye kuzana ibindi biryo, Data Irakiza abibonye azunguza umutwe. Narahagurutse ndeba Data mwereka ikimenyetso cy'uko akoze neza, nuko nawe aramwenyura. Nateye intambwe ndasohoka, nuko nsiga Dr. Twagira ari kumuhereza imiti ya mu gitondo. Mukuru wa mama yarankurikiye ansaba ko twajyana hanze tukaganira. Nagiye kubika isahani nawe arasohoka.
Namusanze hanze andeba n'amatsiko ambaza iby'ifoto ya Dr. Inshuti imanitse mu cyumba cyanjye. Nabonye amatsiko afite nanjye mubwira ko kugira mubwira ibyabaye agomba kumfasha. Yabanje kubaza ubufasha mukeneyeho mubwira ko nshaka kuva mu rugo kandi nyogokuru yari yabyanze. Amasaha nari nahanye na avoka yuko turahuriraho yari ari kwegereza. Mukuru wa mama yaratunguwe no kumva nzi avoka ambazaho namenyaniye nawe. Mubwira ko ndamusubiza ibibazo bye byose niyemera kumfasha. Tugihagararanye telefone yarasonnye abanza kwiruhutsa yitaba agira ati ndakumva mugabo mwiza. Yari amagambo yabanje kumubaza uko isheja amiriwe amubwira ko ntakiri guhinduka. Amubaza uko data irakiza amiriwe amubwira ko ntakiri guhinduka. Yamwatse agahushya amubwira ko ari kubona iwacu bakeneye ubufasha kandi nyogokuru akaba atabivamo ari wenyine. Umugabo we yaramwemereye amubwira ko agomba kuba hafi y'umuryango ndetse mu gihe nawe azabahugutse azaza kudusura. Mukuru wa mama yashimiye umugabo we amusaba kumusohoriza abana amwifuriza kugira umunsi mwiza, nuko mu gusoza aramubwira ati ndagukunda mugabo mwiza. Yabivuze amwenyura mbona mwishimiye cyane, nuko akupa telefone. Yari afite amatsiko ntazi icyo ahaza. Yemeye kumfasha kuva aho mu rugo twemeranya ko njye nawe nzamubwira ibyo nzi kuri Dr. Inshuti n'umwavoka. Ubwo nari kumwe na mukuru wa mama wari ubinsabye nyogokuru ntiyigeze abitinda, ariko yaranyihanangirije ambwira ko ngomba kwihuta. Ibyo nyogokuru yari ari kumbwira byose nari ndi kubyemera. Nagiye nihuta njya kureba avoka nifuza ko yamfasha kugerageza tukareba ibishoboka byose tukavana dokiteri muri gereza akaza kuvura umuryango wanjye. Ese kuba umwana ni iki? Gukura byo ni iki? Ibibazo nk'ibi mpora mbyibaza iyo nibutse urugendo nakoreshejwe n'ubuzima. Hari ubwo uba ukiri muto ari wowe ukwiriye kurerwa, ariko ubuzima bukagukuza akaba ari wowe urera abakakureze. Ibyo ntawe ubihitamo, kuko twese dukunda guteta no gutetejwa. Dukunda ibyiza ariko byo ntibidukunda. Iyo tugeze mu mwanya wo kubibona bidusaba kubira ibyuya kugira ibyo byiza bitwemere. Abakuze bifuza kuba bato kugira ngo bahunge ibyago baba bari guhura na byo mu rugendo twese twisanga tutarabisemo. Abakiri bato bifuza kuba bakuru kuko babibwira ko ibyinshi mu bibananira babikemura, nuko bagahaza kwifuza kwabo. Igisobanuro kibibaho mu buto bwabo bakibona iyo bamaze gukura bakareba abandi bato bakabifuza. Kuba umwana ntibikuraho ubushobozi ufite, kandi no gukura ntibiguha ubushobozi udafite. Twatunga byinshi tukiri muri iyi si, gusa nta byiza bidusanga kubera imyaka, ahubwo byose bizanwa n'imvune. Hari ubwo ziba imvune zacu cyangwa imvune twavunikiwe n'ibisekuru. Abo tuba dukomokaho nabo baba bafite uruhare rwabo mu bo tuba turibo none. Iryo ni ryo hame ry'isi. Nanjye sinari nzi inkomoko yanjye, buri kimwe mu bigize ubuzima bwanjye cyari urujijo. Ababyeyi bari kumfasha guhangana n'urwo rujijo rwuzuye icuraburindi, nabo bari bari mu mwijima batabasha kuwusobanura. Sinari kubaka ubufasha bwo kunyobora, kandi nabo bakeneye aho baha ibiganza kugira ngo abayobore. Mu bari guha ikiganza ababyeyi banjye njye sinari ndimo. Urugamba nari ndi kurwana ntirwari urwanjye nk'umwana, ahubwo rwari urwanjye nk'amaraso y'ababyeyi banjye. N'iyo ngerageza guhunga urwo rugamba sinari guhirwa n'ibitekerezo. Inzira yose nari kunyuramo ndi gusiganwa n'ibindi yari kuba inzira y'urugamba nsize inyuma yanjye. Nagombaga gukomera nkakomeza n'ibitugu, ubundi ubuzima bugakubitaho inkoni uko bushatse. Iyaba nari nzi ukuri wenda ubuzima bwari kugira ikindi gisobanuro. Iyaba nari nzi ukuri inkuru mbara none simba ndi kuyibara. Ibyo tuzi n'ibyo tutazi bigira uruhare mu bo turi bo. Intambwe zose dutera zigira agaciro gakomeye bitewe n'aho tuza ndetse n'aho twerekeza.
Ibyo amaso yacu abona bigira agaciro iyo bitugiriye umumaro muri urwo rugendo. Iyaba ubwoba ari bwo bwica sinari kurenza imyaka 6 nari mfite, kuko akenshi bwuzuye umutima wanjye ngera n'ubwo mbwiteranya n'urupfu, ariko nkategereza kukuka ko gashira muri njye nkahiba nkisanga ndacyari guhumeka. Ubwo nkambarira urugamba nkakomeza guhangana n'uburwayi bwa mama. Ibyo ari bikiri uburwayi bwa mama gusa, kuko na data nawe yari yanduye. Numvaga bavuga ko uburwayi bwo mu mutwe butandura, ibyo nabihakanye guhera icyo gihe. Umurwaza n'uburwayi we bombi batitayeho, umurwaza yakwandura. Nuko iby'indwara bikicurika, uwari urwaye akaba umurwaza. Ibyo nabibonye icyo gihe ntawe narindi kubisobanurira ngo abyumve, kuko nyogokuru wari uri kubibonesha amaso nawe atari ari kubyumva. Igihe kigizwe n'amasaha n'iminota n'amasegonda, data irakiza yanoje kubahiriza igihe, kuko yibwiraga ko ibintu byose byo muri iyi si bigendera ku gihe. Yakunze kuba mu rugero rw'uko nshobora gukirirwa kugera ahantu nkasanga urupfu rwahanyuze, cyangwa se nkagerera ku gihe nkasanga nibwo narwo ruri kuhagera. Yakundaga kumbwira ko ibyo nakoze mu gihe cyabanje, iyo ntabikora muri icyo gihe bigira ingaruka mu gihe kiri imbere. Uruko narebaga umunota ushira niko narushagaho guha agaciro igihe. Ibyo ni byo nakuranye, kandi buri segonda rigira agaciro karyo. Ibyo ntitubitindaho, ariko iyo ubuzima buhagaze rwagati butakiri ubuzima buri gusatira agahinda, nibwo duha agaciro buri munota wose. Nibwo twibwira mu mitima yacu tuti iyo menya. Nk'ibisanzwe nari nazindutse nari nicaye ku muryango w'ibiro bya Voka. Nubwo ntari kubishaka, ubwonko bwanjye bwo ntibwari kunkundira, bwari buri kubara buri segonda uko ritambutse. Haboraga iminota 24 kugira ngo Voka agere. Isaha twari kwahanye yari saa moya n'igice yaje kogera. Nangira gukebaguza ndeba niba atarawo hafi, mbonye iminota 5 irenzeho ndamuhamagara. Yaciyemo ariko ntiyigeze ayitaba. Mu mwanya nk'uwo umutima n'uburi mu gitereko, narongeye ndamuhamagara aranyitaba, ambwira ko bantegereje, ko hari ikibazo gikomeye, araza kumpamagara mu mwanya uri imbere. Namubwiye ko mutegereje. Nicaye kuri uwo muryango nibaza inzira zose zishoboka ngo data Dr. Nshuti ave muri gereza azite ku muryango wanjye. Imisokoro irinda ishira mu bwonko ntarabona igisubizo. Ubuzima budutongoza ibyiza ndetse n'ibibi, byose biba tutabizi. Ubwo nibwo bubasha umuntu adafite. Avoka yanyandikiye ubutumwa bugufi ambwira ko yagize ikibazo mu muryango we, ku buryo atabasha kugera ku biro. Ansaba kuba nsubiye mu rugo nkazagaruka undi munsi. Ntiyigeze ambwira umunsi uwo ari wo. Gusubira iwacu nabona nyina we sinari kubibasha, kuko kongera kubona uruhushya nduhawe na nyogokuru byari kugorana cyane. Sinigeze musubiza, ahubwo nafashe injira nerekeza iwe. Nanze kwirirwa mbimubwira, kuko nari ndi gutinya ko yansubiza inyuma, kandi numvaga ku bibi no ku byiza ngomba kumubona akamfasha kwikorera intimba yari yuzuye umutima wanjye. Niwe nizeraga ko yamfasha gukura Dr. Nshuti muri gereza. Nari nzi ko bitoroshye, gusa sinari nzi amategeko. Nizeraga ko muri ayo mategeko harimo umwe ngo umuntu yanyuzamo ubumenyi bwe akabona urumuri rw'icyo gisubizo. Nageze mu rugo rwe ndakomanga ku gipangu, sinzi aho nakuye izo mbaraga, gusa iyo batinda nari kugikuraho. Umukozi wawe yaje gufungura, nibwo yarambonye, nibwo nanjye narimubonyeho. Yabanje kwanga ko ninjira, amubwira ko nje kureba Voka ari umpamagaye ngo musange ahiwe. Yabaga mu nzu nziza, gusa ntiyari isumbi yacu. Narayirebye nibaza niba yo irimo amahoro.
kuko nicyo gisumba ibindi mu buzima nubwo abayafite babifuza ibirenze kandi uwabibaha akaba akamahoro bahora ku karago baborogera batakambira umuremyi bamusaba gusubirana amahoro yabo nuko nawe agasubirana ubutunzi bwabo. Ibyo dufite tumenya ko ari iby'agaciro iyo tutakibibona ibiganza byacu bitabasha kubikora ariko amaso yacu abihozaho imboni imitima ikuzura kubyifuza. Buri ntambwe nari ndi gutera nsatira urugo rwa avoka yari irimo kwinginga ibisekuru n'Imana y'i Rwanda ngo bimbe iruhande avoka mpereze umwanya byibura yumve gutakamba kwanjye. Sinari muziho byinshi gusa yari inyangamugayo akaba Imana y'i Rwanda abamuzi bose barabatanga buhamya b'imico myiza. Umukozi wabo yanyinjije mu nzu nsanga muri salo nta muntu urimo yansabye kuba nicaye nkategereza. Naramushimiye nanjye ndicara ndatuza buri mwanya haba hari ikiri ku nubwo tuba tutakizi kandi mu mwanya uri imbere hari icyo ubuhatse nubwo ntacyo tuba tutakizi. Abantu beza burya abari beza mbere y'uko tumenya ibyabo. Haba hari umunsi agaho gatwikiriye umuntu kazahuwa n'umuyaga wa kamere ye nuko amaso yacu akabona uwo ari we. Nari nsabwe gutegereza niko nagombaga kubigenza. Natangiye kumva urusaku rw'umugabo n'umugore bari guterana amagambo. Amajwi yavugiraga kure sinayumvaga neza ibyo bavuga. Ndetse sinari ndi gusobanukirwa ko ari muri iyo nzu ya avoka. Amatsiko yaranshiguye nuko ndahaguruka njya kumva neza ayo majwi. Uko nari ndi gusatira bari kuvuga niko numvaga ko ari muri iyo nzu. Ngeze hafi y'umuryango numva urugi rurafungutse, avoka yasohotse yihuta afite agahinda kavanze n'umujinya. Ijwi ryavugiye muri icyo cyumba asohotse rigira riti, "N'ubundi ntacyo umaze, nta mugabo ukirimo." Ayo magambo nayumvishe avoka ahagaze imbere yanjye yabuze ubutiri intambwe ngo asubire inyuma ahura n'ubwakomeza ngo ansange. Nari nubitse amaso nubwo nari mfite amatsiko gusa nari mfite isoni. Ubwo umugore yasohotse muri icyo cyumba asohoka yitonganya tukavuka ageze mu muryango yatunguwe no kubona ndi mu nzu yawe. Yansatiriye n'umujinya mwinshi yarashaka kunkubita nuko avoka aritambika. Uwo mugore yahise asakuza abaza avoka niba ndi ikinyendaro cye. Yavuze amagambo menshi atonganya avoka amusaba kwemera ko undi umwana yabyaye hanze. Uko yari ari kubivuga amarira yari ari gushoka ku matama ye. Nitegereje avoka nibaza niba koko ari ukuri nawe yaba ari data. Ubwo nari kubangize ba data batatu. Mama wari kunsobanurira urwo rujijo we yari arwaye uburwayi bwo mu mutwe. Avoka yari atunguwe n'uko mubonye muri iyo shusho ansaba kutita kuri ayo magambo y'umugore nuko afata akaboko anjyana muri salo. Indororo yari ari kundiba yari ari kumbaza impamvu naje mu rugo rwe kandi yambwiye ko adahari. Ariko nari inshuti ye nkaba n'umwana muto, ibyo byatumye atantonganya. Numvishe mugiriye impuhwe nyinshi kuko nabonaga yiruka mu bibazo by'abandi nkagira ngo ubwo we isi yaramusekeye imutiza amahoro. Ariko urwari umutungo nirwo rwari ruri kumubabaza. Tubona byinshi muri iyi si aho ubuzima buba buzengurutse iruhande rw'umwijima aho kuba ku isi izenguruka izuba. Iyo abagukikije bose bafite ishavu ku mitima yabo hari ubwo wibwira ko ari wowe ubatera umwaku. Ukumva wagaruka rwagati muri bo babona amahoro umaze kuba igitambo cyabo. Umugore wavuka yari ari kurirara mu cyumba cyo hirya abaza Imana y'Abayahudi icyo bamuhoye. Yari ari kuboroga asa nk'uri wenyine mu nguni zuzuye ishavu n'agahinda. Uwo muborogo we wuzuzaga intimba mu mutima wavuka udasize n'umutima wanjye.
numvaga umutima waramenyereye ku buryo nta kintu cyapfa kunshavuza, gusa kubona avoka yuzuye intimba imboni ze ziri mu nyanja y'amarira, ariko yakomeje umutima kugira ngo adashoka ku matama ye. Yihagazeho nk'abagabo kuko yari imbere y'umwana muto, agahinda avoka yari afite ku maso ye kanyibagizaga ibyanzanye. Ahubwo nangira kwicuza nihora kongera amatsiko nk'akabya, numvishe niyanze mbona iminsi ndi kunyuramo niri kunyerera ibyishimo impande zanjye. Nari nkikijwe n'imitima yuzuye agahinda kenshi, narebye avoka nuko mwaka imbabazi z'uko nigeze mwumvira kandi yari yambujije kuba nabonana nawe. Namuhaye ikiganza ngira ngo musezereho nahe, yansabye gukomeza kwicara akabanza kwitegura ubundi tukajyana nkamubwira icy'ingenzi. Naremeye nuko mu mwanya aritegura, gusa sinari nuje, nari nicaye mu bwami bw'amatsiko ndi kwibaza igitero uwo mugore kumerera nabi umugabo. Avoka yari inyangamugayo mu bantu bose, nawe nari narigeze numva muvuga nabi na rimwe. Avoka yasoje kwitegura mbona atuje cyane, ijwi ry'umugore we ryari ryakendereye ntakiri kuryumva. Yansabye ko nahaguruka nuko tugasohoka tukagenda. Twasatiriye imodoka umukozi wafungura igipangu nuko turagenda. Yagiye yitsa imitima, yari amerewe nabi n'ubuzima. Narinze umwanya wanjye ntegereza ko ari uvuga ijambo rya mbere. Nari ndi gutinya ko natenguha n'akanwa kanjye nuko nkamukomeretsa. Buri mwanya wose wo kubaho aba ari umwanya wo kwiga isomo rimwe cyangwa irindi. Niyo washyira hasi ibitabo ukarinda amaso yawe ntazongere gusoma ibyanditswe, isi yo igusomesha inyuguti ziri mu byigwa byayo ku ngufu. Naho wahungirira ishuri ry'ubuzima ntiridusaba amafaranga y'ishuri, nta karamu, nta kayi, nta nyubako, nta mwarimu, nta mushoferi. Abayobozi baba bari mu ishuri n'abayobora abanyeshuri, ariko nabo ishuri riba ribayobora. Wino ikozwe mu maraso yacu niyo twandikisha amasomo twiga ku mpapuro z'ibyabaye ku nguni y'imitima yacu. Ubwonko niwe mukosozi mukuru w'ibizamini duhoramo buri munsi, kuko nta suzuma duhabwa, ahubwo duhora mu bibazo by'urudaca. Nta mategeko tugera tugenderaho, kuko n'abayize bakayamenuza, nabo isi ibashira mu ishuri. Nta mahitamo na make yo guhunga, kuko aho wajya hose muri iyi si isomo ryitwa ubuzima warihasanga. Avoka yatwaye imodoka ata umuhanda ugana ku biro bye. Telefone ye yari iri gusona ubutitsa, ariko ntiyari iri kwitaba. Ntiyagize amatsiko yo kumenya aho njyanye, gusa ndamwizera kuko ntiyari umuntu mubi. Twembi twari dutuje, imitima yacu iri kuganira ibyo dusize inyuma. Nari ndi kumubona nk'ubuhungiro bw'ibibazo byanjye, nawe ariko akeneye ubuhungiro. Nari ndi gufata avoka nk'inkambi nakwihishamo n'abakeneye uwamubera inkambi. Ubuzima ni uguhina ibiganza, buri wese agasunika mugenzi we ufite intege nke. Kimwe mu byo nabonye ni uko ntawihagije muri inzira turimo. Ntawambaye ngo yikwize, buri wese agira intege nke nubwo tuba turwana no kwihisha. Avoka yatwaraga imodoka nk'aho inkwakuzi yari kudukurikiza amaguru, yari kudusiga. Gusa bukebuke inyoni yubaka icyari cyayo. Icy'ingenzi ni uko ukugana imbere uko umuvuduko waba ungana kose urashira ukagerayo. Muri icyo gitondo avoka yanjyanye muri hoteli. Iyo hoteli nari nyizi kuko niyo data irakiza na avoka bahuriyemo ubwo twari twasohokanye nk'umuryango. Mbere y'uko uburwayi bwo mu mutwe bwa mama bugaruka ngo na data irakiza nawe arware kandi ariwe murwaza, avoka yamaze guparika imodoka afungura umuryango arasohoka. Nari naramenyereye ko data yahitagaza ku rugi rw'imodoka akabanza kumfungurira, gusa avoka we yari atandukanye. Uwo mwanya wo gufungurira abandi inzugi z'imodoka ntawe yari afite. Nari ndi gukurikira inzira yose avoka ari kunyuramo.
hafi y'amazi aho utunyoni turirimba mu biti tukanyura amatwi niho twari twicaye. Nahisemo gutoza kugira ngo namukomeretsa kandi ari wenza ni amaganya yanjye. Nyuma y'umwanya utari muto avoka yabumbuye umunwa we ambwira ko impamvu yanze kujya ku biro ko ari uko atarakeneye abakiriya bamuzanira ibibazo kandi nawe afite. Gusa yateze amatwi nuko ambaza n'amatsiko menshi ambaza impamvu nari naje kumureba. Nari mbizi ko nawe agowe no kubaho nubwo nari nzi impamvu, gusa amaso ye yari iri kubisobanura no kwitsa imitima kwe ni ko ari uko amahoro. Gusa sinari guceceka, nari nzi ko nyuma ya byose afite umwanya wo kuntega amatwi no kumfasha kwikorera ako gapfunyika k'intimba. Nikije imitima amubwira ko na data irakiza, nawe yafashwe n'uburwayi bwo mu mutwe. Yaratunguwe ashaka kubihakana ambwira ko uburwayi bwo mu mutwe butandura, gusa ageraho aranyizera. Kumva intimba yanjye byabaye nko gutoneka igisebe cyari ku mutima we. Ariko yarihanganye aniga amatwi ijambo rimwe kurindi, nanjye ndamukundira ndinda amaso yanjye sinarira kuko nari nzi ko ibiganza bye nabyo bitwaye ishavu. Nasoje kumuganirira ayo magorwa ari mu rugo, nuko arandeba aranyihanganisha anyizeza ko ababyeyi banjye bazakira, ambwira ko ikibi ari ukubashyingura. Yansabye gukomeza kugira icyizere, namubwiye ko mfite igitekerezo cyafasha ababyeyi banjye, gusa ko byose bitakunda atabigizemo uruhare. Yaneze amatwi mubwira ko yamfasha tugafunguza Dr. Inshuti akaza akita kuri mama na data irakize. Namubwiye ko nabikora kuko nkeka ko Dr. Inshuti ari we data w'ukuri. Namubwiye ko ari we nizeye waza gufasha umuryango wanjye. Gufungurwa kwa Dr. Inshuti byari byoroheye ururimi rwanjye kubivuga, gusa byari bigoye umunyamategeko kuko yarasobanukiwe neza iby'amategeko avuga. Ryari ihurizo rigoye gukuraho imyaka ine yari isigaye ngo Dr. Inshuti asoze igifungo yakatiwe n'inkiko. Amategeko amira amaranga mutima yacu nubwo ukuri kwaba kurahagaragara, ariko kutari mu murongo w'amategeko ukuri guhinduka ubusa. Ibyifuzo by'imitima yacu iyaba ari byo bigena uburemere bw'amategeko, iyi si ntiyaba ari isi. Amategeko ni inkota ityaye ifite ubugi bwinshi cyane, asogota bamwe agakiza abandi. Nubwo aba adahagaze mu ruhande rw'ukuri, gusa dufasha mu guca imanza. Uko niki sinayisanzeho, aho amarangamutima ahabwa agaciro muri buri nguni yose y'ubuzima uretse imbere y'abacamanza. Ibimenyetso nibyo bigira ijambo ku bihano bihira ibitegereje abahagaze imbere y'urukiko. Sinari nzi niba ibyo nizera ari ko kuri, gusa nari nshaka ko ibyo byamfasha kugera ku gisubizo. Buri gihe iyo turi rwagati mu mahitamo, kamere yacu idusunikira ku kwikunda. Dukoze ubwonko hirya tukabukoza hino, dushaka ishami twakwishingikiriza kugira ngo duhagarare twemye dushyigikire ukuri kwacu. Numvaga ari ukujya ku rukiko tukereka abacamanza ko Dr. Inshuti ari umuvuzi w'inyangamugayo, kandi ko abamureze nabo barwaye urwayi bwo mu mutwe. Numvaga ko ibyo bifite ubusobanuro, ubundi bakarekura umuvuzi akaza kwita ku barwayi akareka kuburora muri gereza, ari nako n'ubumenyi bwe bupfa ubusa kandi igihugu kibukeneye. Ibyo nari ndi kwibwira avuka wari gutekereza ari gutambagira ubusitani bwubatswe, nuko bugakora amategeko ari gushakisha byibura igiti kimwe cyaduha icyizere cy'uko Dr. Inshuti yafungurwa mbere y'uko arangiza igihano. Avoka yambwiye ko bidashoboka, ahubwo igishoboka ari ugutegereza imyaka ine igashira. Ijambo gutegereza ni ryo jambo nangaga kumva mu matwi yanjye, kuko sinumvaga uko byamera kumara imyaka ine yose ntegereje ndi mu buribwe bw'umubiri n'ubw'umutima. Ninginze avoka musaba ko yagerageza uko ashoboye akifashisha ububasha bwose afite. Namusezeraniye ko ndavugana na nyogokuru tukamuha amafaranga yose ashaka, ariko akarwana kuri Dr. Inshuti akava muri gereza.
Avoka yakomeje kumakanira ambwira ko igihano cya data Dr. Inshuti cyagezwe itegeko n'inkiko gusa yanyemereye ko ninjya mukumbura azajya mfasha kujya gusura nk'ibisanzwe. Ikibazo nticyari kikiri icyanjye gusa, ahubwo cyari cyabaye icyo mu muryango. Imitima yacu twese yari ikeneye ubutabazi bwe. Nari ndi gusunikiranya ibitekerezo kuko nari nzi icyo nari nshaka. Umutima wari uri kundyo noteza nkabona umwijima wakwiriye hose, ariko nkabonamo icyizere cy'uko hari igishirira cy'umucyo. Nabonye byose biri kwanga, nuko nzana ikindi gitekerezo ku meza y'ibiganiro byanjye na Avoka. Namusabye ko yasaba gereza ikagifungura Dr. Inshuti akaza kwita ku muryango wanjye. Nk'uko izindi mfungwa zigenza ziri gukora imirimo ifitiye igihugu akamaro, najyaga nkunda kubona imfungwa ziri kubaka imihanda ndetse n'amazu hirya no hino. Niba ibyo bishoboka, kuki data Dr. Inshuti we atari kuva muri gereza akaza agakoresha ubuvuzi bwe akagirira akamaro igihugu, ahabwa amasaha make ku munsi nuko agasubizwa muri gereza? Numvaga ibyo ari byo bifitiye inyungu ku gihugu kurusha uko umunyabwenge nka we yasazira muri gereza, kandi abagomba kuvura bahari bahora bamutegereje. Avoka yamaze kumva igitekerezo cyanjye, nuko aranyitegereza arambwira ati, "Bwiza mwana muto, amarangamutima yawe ntiyayobora amategeko." Yakomeje ambwira ko buri wese agiye agira igitekerezo atanga ku mategeko akabikora akurikije amarangamutima, kandi bikubahirizwa isi yabamo akavuyo kenshi. Namuciye mu ijambo amubwira ko ayo mategeko ari kumbangamira nta kintu amaze, ahubwo ari ayo kurenganya abantu gusa. Agahinda akaniraga umujinya, nkareba isi nkabona n'umwanzi wanjye. Nta nguni n'imwe nari ndi kubonamo ibyishimo kuko isi yari yarabinyambuye. Avoka yaranyihanganishije ansaba gukomeza gukomera kandi no gukomeza kugira icyizere. Namubwiye ko nta wundi muntu nizeye ko yagira icyo afasha umuryango atari Dr. Inshuti, kuko abandi bavuzi bose bari baragerageje barananiwe. Avoka yambajije impamvu mwizera, amubwira ko mbiterwa n'inkuru nasomye mu nyandiko ze. Avoka yari yibagiye agahinda ke ibijyanye n'uburwayi bwo mu mutwe bwa mama byari byamutwaye ibitekerezo. Yarashaka kumfasha ariko yabuze aho yahera. Yabonaga uburibwe mfite gusa ntiyari gukoza agatoki ku mutima wanjye ngo ahanagure intimba n'ishavu byariho. Nk'uko byari byoroshye ko yahanagura amarira yari gushoka ku matama yanjye. Yandebaga mu maso akabona nubwo ababaye isi iriho imbabare kumurusha. Ibyo nari ndi gutekereza byose byari bibaye nk'ubwato buguye mu nyanja rwagati. Hari ubwo ubwonko bubamo ubusa, umwijima ukakwira hose, ibyiza bikaba nk'Imana ukabisenga kugira ngo bigusekere, ibyishimo bikarumba kandi ntabwo utagize ngo bifimbure. Wafungura ijisho ry'iburyo ukabona ubuhiri buherekejwe n'agahinda, wahingira mu bumoso ukabona ikibaya kirimo ishavu, wakwegeka umutwe kugira ngo uruhuke ukawegeka ku ntimba, washakisha icyo wasegura ugasanga ni amahwa yo kuboroga. Nabonye byose birangiye, nuko Avoka abampaye igitekerezo nubwo nawe atari kwizera ko hari icyo cyadufasha. Gusa mu mwanya nk'uwo buri jambo riganisha ku cyo ushaka riba rifite agaciro, ntiwaryirengagiza. Avoka yambwiye ko byakunda tugasubukura igikorwa twari tugiye gukora, nuko mama agahita arwara tukongera tugahuza mama na Dr. Inshuti. Nari neza amatwi, nuko arakomeza ati, "Ubwira akize arwaye ni umwanya mwiza wo kubahuza. Mu buryo bubi haba harimo ibyiza, nubwo tuba tutazi umusaruro w'ibyo byiza." Namubajije niba bitatera mama kuremba kurushaho, kuko ubwo twari tugeze ku muryango ya gereza mama yahise arwara. Nibaza uko byagenda aramutse abonye ku rukundo rwe rwa kera. Byaneye ubwoba, gusa n'ubundi ntacyo nari ndi kuramira, narabyemeye.
Nabwiye avoka ko nanjye twanzuye ko tugomba kubahuza nuko avoka aranyemerera ko azamfasha uko ashoboye mama tukamugeza kuri gereza. Ibyo byose twari turi kubivuga twirangije ko mama afite uburwayi bwo mu mutwe ubwo bitari bishoboka ko Dr. Nshuti aza kumuvurira mu rugo inzira yari yo kujyana abarwayi muri gereza. Avoka yambwiye ko ibyo byoroshye kurusha gukura umuntu muri gereza igihano yakatiwe kitarangiye. Data irakiza yari yaranyigishije buri kintu cyose ko kigira ikiguzi gusa nsobanurira ko ikiguzi atari amafaranga. Nabajije avoka ikiguzi cyo kugeza umurwayi muri gereza nuko aramwenyura ambwira ko ibyo ari we bireba. Ahubwo njye ikindeba ari ukujya kubyumvisha nyogokuru na Dr. Twagira ndetse na mukuru wa mama. Kuko kwiba mama ngo tumutware ntibyari kutworohera, icyo nicyo kizamini yampaye musezeranya ko ndagikora neza. Nawe ansezeranya ko agiye kuganira n'umukuru wa gereza akadufasha muri icyo gikorwa. Twakomeje kuganira numva namubaza ibye n'umugore we ariko nanga kumukomeretsa. Twasoje amafunguro twari twafashe nuko avoka arishyura njye nawe dusubira mu modoka dufata inzira turataha. Inzira igenda niba ihuye n'inzira igaruka, kuko iyo utatuye umutwaro watwaye ugaruka wikoreye uwo kujyanye. Avoka yabanje kunjyana mu rugo arangeza, namushimiye ku bufasha bwe nawe ambwira ko namufashije kuko umunsi we wari watangiye nabi cyane, nuko nkawuhindura mwiza. Nibajije ukuntu uwo munsi we nawuhinduye mwiza kandi nta kindi nakoze uretse kuzuza agahinda mu mutima we. Yansobanuriye ko umutima w'ibibazo ari ababikurusha. Mu gutebya yambwiye ko hakurya mu isi nazi hari abafite ibibazo biruta ibyanjye. Yambwiye ko ndamutse muye nabo nkabatega amatwi nakumva inkuru y'uburibwe bwanjye ari igitaramo cy'umuziki nkwiye kwishimira. Yambwiye ko akazi akora ari bwo buhungiro bw'ibibazo bye byose, kuko niyo ahurira n'imiti imuvura buruko yihebye. Nawe yari ameze nka Dr. Nshuti yategaga amatwi ibibazo by'abandi, we ntiyavuraga indwara z'umutima ahubwo yaburanaga ku magorwa y'ubuzima. Njye n'inshuti yanjye avoka twasezeranyeho nuko yatsa imodoka anyura haragenda. Nasigaye nibaza ku bitangaza by'ubuzima ukuntu njye w'imyaka 6 ndi inshuti y'akadasohoka ya avoka wari uruta ababyeyi banjye. Numvaga ko byibura n'ubwo buzima butanyorohera hari ibyo kwishimira kugira inshuti nziza zigutega amatwi. Iyo nabyo bifite n'umugisha kuko abandi babishaka ariko bakabibura, ahubwo uburibwe akaba ari bwo bubabera inshuti bagasangira byose, bagasangira kurira no guseka. Ngisi ntiyari yaramaruriye inzira y'ibyishimo gusa, yari yaramaruriye imitima yo kuzuza ayo marira nariraga. Nitegereje urugo rw'iwacu nibuka byinshi nari maze iminsi ndi kunyuramo. Nibutse ubwo mama yari yarawuranye na buhinja, nibuka uko data yakiza yari yaramarishije urugo rwose amaguru ari kumushakisha. Nibutse ingano y'urukundo nabonye ku maso ye, mbabazwa n'uko nawe atibuka ibyo bihe yanyuzemo. Njye nifuje kwibagirwa niyo byaba umwanya muto byibura nkaruhutsa umutima uhira kwibuka intimba n'agahinda gusa. Nta cyiciro cy'ibyishimo cyari mu bwonko bwanjye ubwo nabaga ngiye gutera intambwe nsubiye mu rugo. Nafungaga amaso nkasaba ibisekuru nkinkinga, nkakomeza Imana y'i Rwanda nyisaba ko byibura nasanga hari impinduka zabayeho, byibura umwe mu babyeyi banjye nkasanga yagaruye ibitekerezo bye. Sinzi niba ntakwizera nabaga mfite, gusa nageragezaga kwambaza ibisekuru ngo bintwaze imitwaro kuko njye nari ndemerewe. Nafunguye amarembo y'iwacu nk'ibisanzwe nakiriwe n'impumuro y'agahinda. Ishavu ryari ryuzuye hose n'ubwo izuba ryari ricanye ryari ryinshi ntiryabashije gutwika uwo mubabaro ngo byibura uyonge.
n'imvura yari yamaze ijoro ryose igwa ntacyo yari yafashije kuko ntiyigeze itembana uwo mubabaro. Buri ntambwe nayiteye noje nibwira ko nasanga impinduka mu rugo. Ubwo nari ndi kugenda numvisha amarembo y'iwacu akinguka, nuko ndahindukira ngira ngo ndebe uwo muntu winjiye. Nabonye ari mukuru wa mama na dogiteri Twagira binjiye batambaye umutwe bafite ubwoba n'urujijo. Umutima wanjye wahise wuzura ubwoba, amatsiko akwira hose muri njye. Sinategereje ko banyegera kuko nubwo bari bari kure indoro yabo yari iri gusobanura ko iby'iwacu bitameze neza. Naranguruye ijwi mbabaza icyabaye, aho kunsubiza bakomeza kunyegera. Dogiteri Twagira nta amagambo menshi yari afite, nabonaga arakaye ntazi icyo yari akariye. Mukuru wa mama yabonye ko nkwiriye ukuri nuko arambwira ati siko twamubuze. Nabaye nk'uwumviranye ngiye kumusubirishamo andeba indoro ibihamya, nuko arakomeza agana mu rugo. Nanjye naramukurikiye musanganira nihuta twese tugana mu nzu. Nkigera mu nzu nasanze mama n'ubuhinja bicaye muri saro. Nyogokuru yizengurukaho yabuze icyo afata n'icyo areka. Akibona mukuru wa mama yahise amubaza niba babonye data irakize. Yahakanishije umutwe amubwira ko bamubuze. Nyogokuru yacitse intege yicara iruhande rwa mama wari uri gukina n'ubuhinja atazi ibiri kuba mu rugo rwacu. Nubwo yari ahicaye ari kureba gusa ntiyari ari kumwe natwe. Njya nibaza isaba afite uwo murwayi bwo mu mutwe bajyamo kuko tuba tubabona hafi yacu, ariko nta kintu na kimwe babasobanura ku byo twe turi kubona. Hari ubwo nibwira ni wenda wasanga nabo batureba bakabona turi abarwayi bo kwitabwaho. Wenda mu mboni zabo babona batazi isi twe tubamo. Kuko nabonaga biteye urujijo kubona mama adahangayitse kandi umugabo we yabuze. Se w'umwana yari ateruye ntitwari tuzi yari. Dogiteri Twagira yasohotse mu cyumba atonganya nyogokuru na mukuru wa mama kuko nibo bari barangaye data irakiza abanyura muri humye. Nawe wari uzi ibyo bari barimo, gusa nk'umwana na nyina ntibari kubura ibyo baganira. Sinari ndi kubyumva, gusa kwari ukuri. Data irakiza yari yavuye mu rugo agiye. Ntawe wari uzi icyamuteye guhunga urwo rugo yubakishije imvune n'ibyuya byiwe. Twaricaye nk'umuryango, Dogiteri Twagira afite igitekerezo cyo guhamagara kuri polisi akamenyesha ko data yabuze nuko agashakishwa. Iyo nkuru yari gukwira hose kuko data irakiza yari umukire uzwi na benshi. Ubwoba bwatangiye gutaha imitima yacu, nongera guhamagara n'ubuzima mbubaza icyo bumura. Igitekerezo nari nzanye cyo kuganira nk'umuryango nkabemeza ko twajyana mama kuri gereza agahura na Dogiteri Nshuti, sinari gutinyuka kugihingutsa mu rujijo rwuzuye agahinda rwari rurawe. Ubwo ubwonko bwacu bwari buri gutwikwa n'ibitekerezo, mama yari aryamye hasi yashize buhinja mu bituza bye. Isi nari ndimo niyo mama yari arimo, ariko uburibwe bwo muri iyi si ntibwari buri kutugeraho kimwe. Ibitekerezo bye n'amarangamutima ye byari bisa nk'ibyatewe ikinya kuko nta busharire bw'ubuzima yari ari kumva. Kubona mama ameze atyo byari biri kunshimisha isegonda rimwe, ariko irindi segonda bikamvuna umutima. Umwanzuro wo kumenyesha polisi twawuhurijeho, gusa ubwo data Dogiteri Twagira yari agiye guhamagara nakebutse ku ruhande aho data yashyiraga agacuma kabagamo ivu rya sogokoro, kuko yari yaranze ko bazamuhamba ahubwo ahitamo ko bazamutwika. Ayo yari amahitamo yari yaragize akiri muzima. Nabonye ko data atagiye ari wenyine ahubwo yajyanye n'agacuma kabamo iryo vu. Byaduteye kwibaza impamvu data yatwara agacuma mu bintu byose byari mu nzu y'iwacu. Ubukonje bwari mu nzu bwahindutse ubutita, twese tuburaho twikinga. Iyo mbeho yari yazanywe n'umuyaga wari uri guhuhwa n'intimba. Dogiteri Twagira yaratekereje natwe twese turatekereza, buri wese ashakisha impamvu yatera data irakiza kujyana agacuma agasiga ibindi bintu byose yari afite.
nuko dokteri twagira abaturebye mu maso aratubwira tuti wasanga muri ibi biharimo atari ibihe by'urukundo akunda mama gusa ahubwo ari no kwibuka urupfu rwaza byari bigoye ko yakwibagirwa ingoma yatewe n'urupfu kuko yari yaramaze imyaka 27 atabonana na se n'igihe bahuriye ubusogokuru yari ari muri gereza ageze no mu marembera y'ubuzima ntibamaranye igihe kinini kandi yaramukeneye nk'umubyeyi we iyo nayo yari inkuru itava mu mwijima ku mutima wa data irakiza twatangiye kwibaza aho yaba yajyanye ako gacuma karimo iryo vu rya sogokuru gusa biragora kwinjira mu bwongo nk'umuntu udahari ahantu hose hashoboka bari bahashakiye ariko bamubuze nubwo tutari tubishaka kubimenyekanisha gusa dokteri twagira yafashe umwanzuro wo kubibwira inzego z'umutekano nari ndi kumwe nabo ndi kubunza imitima ndi kubunza ubwonko mu bibaya byose nzi nkabona na agahinda gusa karimo mama yari atuje areba ibyo turimo nk'aho adahari ndetse bitamureba naragiye muryama iruhande arahindukira arandeba imboni ze n'izanjye zari zifite agahinda gusa njye nari nzi ikiri kugatera ariko we atazi ibyo ari byo yazanye ikiganza ankora ku matama nta marira nari mfite gusa we yari ari kuyabona ko nubwo atari ari gutemba ashoka ku matama yari ari gutemba agana mu mutima imbere yari amanaguye numva uburibwe bwo ku mutima buri kugenda kuko nari nishimiye ko byibura umubyeyi asobanukiwe intimba mfite dokteri twagira yicaranye na mukuru wa mama na nyogokuru nabo baricara buri wese yari afite urujejo twari tugeze mu mwanya ugoye w'ubuzima umwanya wo gutegereza tukizera polisi n'igihe tukareba iyo umuyaga uhuhugana nuko tukizera ko ibisekuru biri mu ruhande rwacu